basengera abantu babarambitseho inkoni, basengera abantu babarambitseho ibitambaro, basengera abantu babatunze ibiganza gutya, basiga basengera abantu babasize amavuta. Wiza kuraguza, nimusenge Imana kandi mwumve icyo Imana ivuganye namwe. Imana itubwirira ahangaha, muri kugira ngo ushake viza ijya mu mahanga, mbere yo kugira ngo ushake inzu nziza, banza uharanire kubona ubugingo. None urabwira ngo Imana nikurwanire, ugaca iruhande ukajya kwiba mugenzi wawe. Uyu munsi urabwira Imana ngo nikurwanire, ugaca iruhande ukajya kwica mugenzi wawe. Ese niba ukiri muri ibyo ngibyo, Imana ukora ibyo gukiranuka, hanyuma Uwiteka nawe akurwanirire intambara, hanyuma kuneshereze kandi yiteguye kukurwanirira. Abantu bahanurira ukavuga ngo kugira ngo mbahanurire ngo mubanze mu ibi ngibi. Niba uri umunyamasengesho, uyu munsi wa none ntabwo ukiri mu mwanya wawe neza, kuko urasengera umuntu ubanze kumwaka amafaranga, kubera yuko wanze guhanwa, kubera yuko wanze kumva, ugiye kuba kabarore ku musozi. Uri Imana nziza kandi uri Imana ikomeye, uri Imana yo kwizerwa kandi uri Imana twamenye turizera turangije turagukurikira. Ntawe tukumenyesheje, ahubwo wowe ubwawe waratwimenyesheje, utumenyesha n'inzira zawe, hanyuma natwe duhitamo kunyura inzira zawe. Niyo mpamvu umwanya nk'uyu nguyu twongeye kuza imbere yawe kandi tugucira bugufi ngo ushyirwe hejuru. Mwami mwiza rero, twongeye no kukwinginga ubwo twemere ko tugucira bugufi, wongere unatwemere tugire icyo tukwisabira aka kanya. Turagusabye ngo urukubane natwe, twebwe twese abagihumeka umwuka w'abazima, twebwe twese tukiri muri urugendo, ururuke ubane natwe. Ariko Mwami, niba wose ukabanye natwe, turanakwinginze ngo utambuke mu bantu bawe wiremeye, hanyuma kuko harimo abafite ibibazo bitandukanye birimo uburwayi, abarwayi nubakize, abashonje nubahaze, bambaye ubusa nubambike, buri muntu wese mu ruhande harimo n'icyo akeneye cyose ukimuhana ubuntu mu izina rya Yesu. Ariko tugisenga turakwinginze ukomeze kudushyigikira muri uyu murimo. Mwami mwiza, turi hano kugira ngo tuvuge ijambo ryawe, dusabye umwuka wera ngo yiruka abane natwe kandi aturengere, atubere umuyobozi, kandi Mwami mwiza umwuka wera atwomeho ibihe byose, ntaba ari twebwe tumufata, ahubwo adufateho we, adukomeze kugira ngo tugumye kugendana nawe. Urakoze uko wumvise gusenga kwacu rero, kandi urakoze uko ugiye kubana natwe, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Murakoze kuduha aka kanya. Ndagira ngo twihute dusome amagambo dusanga mu gitabo cya Samweli wa mbere, niho tugiye gusoma. Uradusomera Samweli wa mbere igice cyaho cya 7, udusomere uhereye ku murongo waho wa 2. Uragisoma nsubiramo tugendana. Samweli wa mbere igice cya 7 uhereye ku murongo waho wa 2. Samweli wa mbere igice cya 7. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Samweli wa mbere igice cya 7 umurongo wa mbere. Uhera ku murongo waho wa 2. Uhera ku murongo waho wa 2. Uwiteka akiza Abisiraheli amaboko y'Abafilisitiya. Hanyuma ijambo riratubwiye ngo Uwiteka akiza Abisiraheli amaboko y'Abafilisitiya. Aho isanduku igereye Ikiriatayarimu, aho isanduku igereye Ikiriatayarimu, hashize igihe kirekire cy'imyaka 20. Hari hashize igihe kirekire cy'imyaka 20. Ab'inzu ya Isiraheli yose bashaka Uwiteka barira. Ab'inzu ya Isiraheli bose bashaka Uwiteka barira. Maze Samweli abwira inzu ya Isiraheli yose ati, niba mugarukira Uwiteka n'imitima yanyu yose, nimwikuremo imana z'abanyamahanga na Ashitaroti.
mutunganirize Uwiteka imitima yanyu, hanyuma mutunganyirize Uwiteka imitima yanyu. abe ari we mukorera musa, uwo Uwiteka ari we mukorera wenyine, nawe azabakiza amaboko y'Abafilisitiya, kandi nawe azabakiza amaboko y'Abafilisitiya. nuko Abisiraheli baherako bakuraho ba Bali, nuko Abisiraheli bose bakuraho ba Bali zose n'Abashitaroti bose, bakorera Uwiteka musa, hanyuma bakorera Uwiteka wenyine. bukeye Samweli aravuga, hanyuma bukeye Samweli aravuga ati nimuteranye Abisiraheli baze i Misipa, ati nimuteranye Abisiraheli bose baze i Misipa, nanjye nzabasabira ku Uwiteka. nanjye nzabasabira ku Uwiteka. Nuko bateranira i Misipa bavoma amazi, nuko bateranira i Misipa bavoma amazi, bayabyarira imbere y'Uwiteka, hanyuma ayo mazi bayabyarira imbere y'Uwiteka. uwo munsi biyiriza ubusa bavuga bati, uwo munsi wose biyiriza ubusa bavuga bati, twacumuye ku Uwiteka, twacumuye ku Uwiteka. maze Samweli acira Abisiraheli imanza i Misipa. maze baravuga bati twacumuye ku Uwiteka, maze Samweli uwo munsi acira imanza Abayisiraheli i Misipa. Abafilisitiya bumvise ko Abisiraheli bateraniye i Misipa, hanyuma Abafilisitiya bamaze kumva neza ko Abisiraheli bateraniye i Misipa, abatware babo baherako batera Abisiraheli, hanyuma abatware babo baherako batera mu ngando z'Abayisiraheli. Abisiraheli babyumvise bashya ubwoba ku bw'Abafilisitiya, hanyuma Abisiraheli babyumvise bashya ubwoba ku bw'Abafilisitiya. Abisiraheli babwira Samweli bati, Abisiraheli babwira Samweli bati, ntuhweme kudutakambira Uwiteka Imana yawe, ntuhweme kudutakambirira ku Uwiteka Imana, kugira ngo idukize amaboko y'Abafilisitiya, kugira ngo idukize amaboko y'Abafilisitiya. nuko Samweli yenda umwana w'intama ucyonka, ngo nuko Samweli uwo munsi yenda umwana w'intama ucyonka, uretse gato awutambira Uwiteka aho igitambo cyoswa kitagabanije. uwo mwana w'intama Samweli awutamba w'igitambo agitambira Uwiteka, kandi icyo gitambo kironswa. Maze Samweli atakambira Abisiraheli ku Uwiteka, maze Samweli atakambirira Abisiraheli ku Uwiteka, Uwiteka aramwumvira. uwo munsi Uwiteka aramwumvira. Samweli agitamba igitambo cyoswa, Samweli agitamba igitambo cyoswa, Abafilisitiya bigira hafi kurwanya Abisiraheli, Abafilisitiya bahita bigira hafi kurwana n'Abayisiraheli. uwo munsi Uwiteka ahindira ku Bafilisitiya guhinda, uwo munsi Uwiteka ahindira yumvikana ahinda mu Bafilisitiya, guhinda gukomeye, uguhinda gukomeye kuvuye ku Uwiteka guhindira mu ngando z'Abafilisitiya, arabatatanya. uwo munsi Uwiteka arabatatanya, banesherezwa imbere y'Abisiraheli, hanyuma uwo munsi Abafilisitiya banesherezwa imbere y'ubwoko bw'Abayisiraheli. abagabo b'Abafilisitiya baherako baturumbuka i Misipa, nuko abagabo b'Abafilisitiya baherako baturumbuka i Misipa, bagerekana Abafilisitiya bacira umugenda, babica umugenda babageza i Betikari. ngo nuko abagabo b'Abisiraheli uwo munsi baturumbuka i Misipa, bagerekana Abafilisitiya, hanyuma babica umugenda babageza i Betikari, maze Samweli yenda ibuye arishinga hagati y'Imisipa n'Isheni, maze Samweli yenda ibuye arishinga hagati y'Imisipa n'Isheni, arihimba izina Ebenezeri, arihimba izina ryitwa Ebenezeri, niko yahimbye iryo buye. ati Uwiteka yatuzahuye kugeza n'ubu, ati Uwiteka yaratuzahuye kugeza n'ubu ngubu. tugeza kuri kangahe harya? Rekera aho ngaho. Amen. Imana yo mu ijuru nibaho umugisha,
kandi Imana yo mu ijuru nibishimire mwebwe mwese mumaze kumva iri jambo. Ndagira ngo mutwemerere mutege amatwi iri jambo tugiye kuganiraho, muryumve neza kandi ribagirire umumaro. Mw'iyi minsi ya none, mw'ibihe bimeze gutya, abantu twese duharaniye gushaka Uwiteka, ariko ntabwo dushaka kwihana. Ijambo ryatubwiye ngo igihe cyari kimaze kuba kirekire abantu batakiri kumwe n'isanduku y'isezerano, ngo ariko ngo uwo munsi ngo isanduku y'isezerano ngo Samweli ahamagaza abantu, baraza baza i Misipa, baza bahageze. Bakimara kuhagera uwo munsi ngo Samweli ngo ategeka ko bavoma amazi. Ayo mazi nta kindi, ubundi amazi akuraho umwanda, amazi akura imyanda ku bintu. Nabo ayo amazi aratwoza twese tugacya tugatungana, ndetse amazi yoza ibikoresho tubana nabyo. Ariko abantu uyu munsi ntabwo bagishaka kwihana, abantu uyu munsi ntabwo bagishaka kwiyeza ngo biyunge n'Imana. Natwe niko abantu mw'iyi minsi mumeze, ariko uyu munsi ijambo riratubwiye ngo Samweli ngo abantu bose, Abisiraheli bose ngo bakoranira i Misipa. Aho hantu ngo bahageze ngo bafata ngo uwo munsi ngo bariyiriza. Uwo munsi abantu bariyiriza, batakambira Imana, biyiriza ubusa batakambira Imana ngo ibanze ibababarire ibyaha bakoze. Ariko uyu munsi wowe uraza imbere y'Imana ushaka kumva ijwi ry'Imana, utabanje kwiyeza, utabanje kwitunganya. Imana ntabwo ishaka, Imana ntabwo ibangikanwa n'umwanda, Imana ntabwo ibangikana n'umunuko wawe. Oya, Imana ishaka ko ivugana nawe wamaze kwiyeza, wamaze kwitunganya. Nibwo Imana yururuka, nibwo Imana yumva, yongera ikakumvira, nibwo Imana yongera ikagutegera ugutwi, hanyuma ikumva ibyifuzo byawe. Turajwe ishinga, abantu murajwe ishinga. Uyu munsi wa none abakristo ntabwo bakihana, kubera nta bantu bakibabwira kwihana, ahubwo n'abayibabwiye ntibabumva, ahubwo bari kumva abantu babwiye ngo babonye viza, abantu babwiye ngo babonye amazu, abantu babwiye ngo babonye amataje, abantu babwiye ngo babonye inzu nziza. Ibyo nibyo dushaka kumva. Ariko ibyo uyu munsi njye ntabwo ari byo nzanye. Njyewe nje kukubwira ngo mbere y'uko ibyo biza, mbere y'uko usaba ibyo byose, banza wihane. Banza wihane, usabe Imana imbabazi. Banza uce bugufi, wikontorore wowe ubwawe, umenye uko uhagaze, umenye umwanya urimo, ubone kushaka ibyo ngibyo byose. Kuko ibyo ngibyo Imana ibiha abakoze ibyo gukiranuka, ibyo ngibyo Imana ibiha abo yishimiye. Mbere yo kugira ngo ushake viza ijya mu mahanga, mbere yo kugira ngo ushake inzu nziza, banza uharanire kubona ubugingo. Kuko uri mu iyo nzu nta bugingo, ntacyo yabikumariye. Ubonye iyo viza nta bugingo, ntacyo yakumarira. Ubonye iyo modoka nta bugingo, ntacyo yakumarira. Mbere ya byose tubanze dukora ibyo gukiranuka, kandi dushaka ubugingo mbere y'uko dushaka ibindi. Mbere y'uko dushaka ubutunzi, tubanze dushaka ubutunzi bw'ahihishe. Mbere y'uko dushaka ubwo tubona ku mugaragaro, tubanze dushake ubw'ahihishe. Uyu munsi urifuza ko Imana yakurwanirira intambara, ariko wowe ntabwo ushaka kubanza guca bugufi imbere yayo ngo ubanze wiyunge nayo. Urifuza ko Imana uyu munsi yaguha ibyo kurya, ariko kandi nawe n'utwo ufite ntabwo ubasha kudufunguriramo abandi. Ahubwo banza uce bugufi, banza nawe wisuzume urebe ko ese ibi ngibi nsaba nibyo nkeneye kurusha ibindi. Gikenewe n'ubugingo kurusha gukenera ubutunzi, kurusha gukenera ibyo guhaza inda yacu, kurusha gukenera ibyo dukenera bitari iby'umumaro, kurusha ko twakenera ko Imana iturwanirira intambara. Ese dufite amakuru ko izo ntambara Imana dusaba ngo iturwanire zivuye kuma, tuzifite amakuru ko tuzazitsinda, ariko nta wundi uturwanira, nta wundi utuneshereza uretse Imana yo mu ijuru.
Imana rero iturwanira iyo twabanje guca bugufi, iyo twiyunze nayo, iyo twebwe tutakibasha kwirwanira nibwo ubwayo ihaguruka ikirwanira. Ariko uyu munsi urabwira Imana ngo nikurwanire, nawe ugaca ruhande ukajya kwirwanira. Uyu munsi wa none urabwira ngo Imana nikurwanire, ugaca iruhande ukajya kwiba mugenzi wawe. Uyu munsi urabwira Imana ngo nikurwanire, ugaca iruhande ukajya kwica mugenzi wawe. Ese niba ukiri muri ibyo ngibyo, Imana irakurwanira ihereye hehe? Banza wiyeze ubwawe, banza ugarukire Imana. Tubonye ko Abisiraheli Samweli yabanje kubakoranyiriza hamwe ngo abacira imanza, abacira imanza, arabanza kura ikizira hagati muri bo, ngo uwo munsi ngo amaze guca imanza, ngo atamba igitambo cy'umwana w'intama ngo wonka, umwana w'intama wonka bivuze ngo utagira inenge, bivuze utagira inenge. Uwo mwana niwo Samweli yatanzeho igitambo cyoswa, kandi ngo ntiyakigabanyaho na gato. Imana itugirire neza, kandi Imana ikomeze ibane natwe. Natwe uyu munsi twige gutamba ibitambo bizira inenge, twige gutamba ibitambo bizira ikibi. Kandi Samweli, ijambo ryatubwiye ngo Samweli ku icyo gitambo ngo ntigeze agabanyaho na gato. Ariko urajya gutamba ibitambo ukabanza ukabigabanya. Wowe urajya gutamba ibitambo ukabanza ugakuraho igipande kimwe ukagishyira hariya, warangiza ugashaka ko Imana ikurwanirira, ugashaka ko Imana igutsindira ibigeragezo urimo. Oya, ntabwo ari uko urugamba rurwanwa. Urugamba mbere y'uko urwinjiramo urabanza ukiyunga n'Imana, kuko ijambo rirambwira ngo tera intambwe imwe gusa ngo izindi zisigaye nayo iraziterera. Nanone rikambwira ngo ufite iki ngo mpereho. Niba ntacyo ufite se, Imana irahera kuki? Niba udashaka kubanza kwihana, urahurira no kwegera n'Imana. Imana ko ikunda abantu bafite umutima umenetse, Imana ko ishaka ko dukora ibyo gukiranuka. Nkunze kubwira abantu muri iyi minsi, ndababwira ngo twebwe ngo turemye mu buryo butandukanye n'abandi bantu, kuko twabayeho kubw'ijambo, kandi tubaho no kubw'umurimo, hanyuma tubaho no kubw'umwuka w'Imana yadushyizemo. Ariko ibindi byo byose Imana yaravuze bikagenda bibaho, ikavuga bikabaho. Ariko igeze ku muntu ikora ikinyuranyo, kuko yamuremye mu buryo butandukanye n'ibindi. Turemwe mu butatu, kandi Imana Data, Umwana n'Umwuka nabyo bivuze ikintu kimwe. Natwe rero ni uko turiho. Iyo twakoze ibyo gukiranuka, nkunze kubwira abantu ngo dukora ibintu byiza, kandi tuba dukoze mu mwanya w'Imana. Tugenda nk'Imana kandi tukavuga nk'Imana, kuko ariko twakoze ibyo gukiranuka. Ariko nudakora ibyo gukiranuka, ntabwo uzagenda nk'Imana, ahubwo uzaba umeze nk'umubi wanga Imana. Hanyuma ngo uwo munsi umva ijambo uko ryakomeza ritubwira ngo Abafilisitiya bamaze kumva neza ko Abisiraheli bateraniye i Misipa, kandi bamaze kumva neza ko Samweli yamaze kubacira imanza, bamaze no kumenya neza ko uwo munsi Abisiraheli ngo Samweli yatambye igitambo cy'umwana w'intama utagira inenge, ngo kandi icyo gitambo ngo cyaroswaga, ngo bagambira kwegera ingando z'Abayisiraheli ngo bagame b'igitero babice. Ariko siko byagenze. Ngo bakimara kwegera ingando, ngo abagabo b'Abisiraheli bo ubwabo baturumbuka mu ngando z'Abayisiraheli, ngo bagenda bakurikiye Abafilisitiya. Abafilisitiya nabo babonye ngo batangira kwiruka, ariko babica umugenda kugeza babarangije. babica umugenda kugeza babarangije, kubera ko Uwiteka yari yabagabije. Ariko yabagabije Uwiteka yagabije Abisiraheli Abafilisitiya ari uko Abisiraheli babanje guca bugufi, babanje kwiyunga n'Imana, babanje gutunganya inzira zabo neza. Uwiteka aramanuka aba ari ubaha imbaraga.
nawe uyu munsi wowe uduteze amatwi, untege amatwi wumve, uyu munsi ni wowe ubyirwa. Uwiteka arakubwira ngo ngwino wongere ugaruke wiyunge nawe, ngwino wongere ugaruke usubire utambe igitambo cyawe neza, ngwino wongere ugaruke ukora ibyo gukiranuka, hanyuma Uwiteka nawe akurwanirire intambara, hanyuma kuneshereze, kandi yiteguye kukurwanirira. Yiteguye kukurwanirira kuko Uwiteka ari mu ruhande. Uwiteka akunda abamukunda, kandi Uwiteka abamushakana umwete bazamubona. Ariko uyu munsi abantu ntabwo tugishakana umwete Uwiteka. Uyu munsi abantu ntabwo tugikunze Uwiteka, ahubwo turikunze gusa. Ariko ijwi rirambwira ngo mwebwe mwese ngo nimugarukire aho ngaho, mugarukire inzira z'Uwiteka bigishoboka ko abona. Kuko hari igihe uzamushaka ariko ntumubone. Ariko kandi n'ingero zirahari, umuntu utakirimo umwuka ubu ntabwo ashaka Uwiteka ngo amubone, ariko wowe uracyafite amahirwe kuko wowe ugihumeka. Wowe uracyafite amahirwe kuko uyu munsi ukibasha kumva ijambo ry'Imana. Wowe uracyafite amahirwe kuko uyu munsi Uwiteka kigutegeye ugutwi. Hari umunsi ayo mahirwe utazayabona, ariko yakoresha ukiyafite, uyakoresha ibyo gukiranuka. Uyakoreshe ibyo gukiranuka. Urabwira umuntu ngo nsengera, wamenya kuvuga ngo umusengere, wamusengera akakubaza ngo mbese ngo nta kimana ikumbwiyeho, ese waje gusenga cyangwa waje kuraguza? Mwituma mwikoresha abantu b'Imana ibyaha. Ibyo usaba ntabwo ari byo uzabona. Numubwira ngo nakubwire ngo iby'Imana ngo imukubwiyeho kandi Imana itavuze, uzaba umukoresheje icyaha kandi nawe uzaba ukoze icyaha. Wiza kuraguza, nimusenge Imana kandi mwumve icyo Imana ivuganye namwe. Imana itubwirira ahangaha, mureke kwiruka mushaka abahanuzi ngo babahanurire, kuko ijambo ry'Imana ubu nibwo buhanuzi butavangiye. Ubu nibwo buhanuzi butavangiye. Iki gitabo kirimo ibyo kurya byawe, iki gitabo kirimo amasezerano yawe, iki gitabo kirimo ibyo kunywa byawe, iki gitabo kirimo amazu, iki gitabo kirimo imodoka. Gisome neza hanyuma ukurikize ibyo kikubwiye. Ureke kujya kuraguza mu bahanuzi, ureke kujya kuraguza mu bapfumu. Namwe mumeze, Imana irabarega ko muri kujya kuraguza, Imana irabarega ko mumeze nk'abantu bari mu bapfumu, kandi irabarega ko muri gukoresha abantu ibyaha mubabwira ngo Imana ibavuzeho iki. Niyo icyo gituma uzasanga abantu bari kukubwira ibitazasohora, kuko wowe ubategetse ngo nibakubwire ngo Imana ibavuzeho iki. Kandi Imana yacu ntabwo ivugishwa abantu b'Imana. Iyi Mana yaturemye ntabwo ivugishwa, irivugira kandi irikorera, ntabwo ikoreshwa. Rero niba ushaka kumenya amakuru y'ubuzima bwawe, ari mu iri jambo. Niba ushaka kumenya imibereho y'ubuzima bwawe, iri mu iri jambo. Rero icyo usabwa, soma ibitabo kandi usoma igitabo kandi ukora ibyo gukiranuka. Kandi aho ugereje garukira aho ngaho, aho ugereje garukira aho ngaho, hanyuma ubundi wirebere icyo Imana igiye kugukorera. Bigendemo neza kandi ubemo neza kandi ugume mu mwanya wawe neza, ubundi Imana yikorere imirimo n'ibitangaza. Uradusomera amagambo tugiye gusorezaho. Uradusomera igitabo cya Esiteri, niho uradusomera aya magambo niyo tugiye gusorezaho. Udusomere igice cyaho cya 5, udusomere umurongo waho wa 9 ugeze ku murongo waho wa 14. Nuko munsi Hamani agenda anezerewe, ngo nuko uwo munsi umugabo witwa Hamani agenda anezerewe kandi aguwe neza, yishima mu mutima. Yari yishimye mu mutima cyane. Ariko abonye Morodekayi ku irembo ry'ubwami, abona atamuhagurukiye kandi atamubererekeye, aramurakarira cyane. Abona atamuhagurukiye kandi atamubererekeye, aramurakarira cyane.
ariko Hamani ariyumanganya arataha atumira inshuti ze n'umugore we Zereshi abatekereza uko atunze akagira icyubahiro n'uko afite abana benshi. Nyuma batekereza ukuntu atunze ndetse n'ukuntu afite abana benshi, nuko umwami yamukijije mu bintu byose, n'ukuntu umwami yamukirije mu bintu bye byose, kandi ababwira uko umwami yamukirije akamurutisha abatware n'abagaragu be bose, kandi ababwira n'ukuntu umwami yamukunze akamurutisha abatware n'abagaragu be bose. Hamani arongera arababwira ati kandi umwamikazi Esiteri nta wundi yakundiye kujyana n'umwami mu nkera, kandi umwamikazi Esiteri nta wundi muntu yakundiye kujyana mu nkera n'umwami. Yiteguye keretse njyewe, iyo uwo muntu yiteguye keretse njyewe njyenyine, ndetse n'ubu yandaritse ngo n'ejo nzazane n'umwami, ndetse n'ubu umwamikazi yandaritse ngo ejo nzajyane n'umwami. Ariko ibyo byose ntacyo bimariye nkibona wa Muyuda Morodekayi, ariko ibyo byose nta kintu na kimwe bimariye nkibona wa Muyuda Morodekayi yicara ku irembo ry'umwami, akicara ku irembo ry'ibwami. Nuko umugore we Zereshi n'inshuti ze zose bamugira inama, bati nibashinge igiti kirekire cya mikono 50, maze ejo uzavugane n'umwami umusabe Morodekayi ukimumanikeho, uhere ko ubone kujyana n'umwami mu nkera unezerewe. Hanyuma uhere ko kujyana n'umwami mu nkera unezerwe. Nuko Hamani ashima iyo nama ahera ko ashinga igiti. Nuko Hamani ashima inama inshuti ze zimugiriye ndetse n'umugore we ashinga igiti. Nimwakire ijambo ry'Imana. Aya magambo ndagira ngo uyumve kandi uyiteho. Ndashaka ko tuvuga ku muntu witwa Morodekayi w'igihe gitoya, tuvuga n'umuntu witwa Hamani w'igihe gitoya. Abantu bombi bari abantu bari ibwami, kandi abantu umwe yari umutware w'undi, undi ari umugaragu we. Abantu bose bari bafite umuntu wari ubatwaye witwaga umwami Yesuwerusi. Uyu mwami bose yari abayoboye, ariko abantu bo ubwabo ntabwo bumvikanaga kubera ko bakoraga ibitandukanye, imirimo itandukanye. Uyu Hamani yakoraga imirimo y'ibwami ndetse agashaka n'icyubahiro cye, ariko Morodekayi we yakoraga imirimo yo ku irembo, akaba ku irembo yari umurinzi w'irembo. Ariko Morodekayi ntabwo yashakaga iby'icyubahiro cye, ahubwo yashakaga amahoro y'ibwami ndetse agakora ibyo gukiranuka by'Imana y'iwabo. Uyu nguyu Hamani mu gihugu cyabo bari bafite ibigirwamana bari barimitse, ndetse ndagira ngo mbabwire yuko uyu nguyu Hamani yari ari mu bantu banyaze Morodekayi bamunyagana n'ubwoko bw'Abisiraheli. Ariko bahageze muri icyo gihugu, Morodekayi agirwa amahirwe yo kujya ku irembo ry'ibwami, yo kuba hafi y'ibwami. Hanyuma uyu Morodekayi yari umwisiraheli nyirizina, ntabwo yigeze yihakana ubwoko bwabo, ntabwo yigeze yihakana kuba umwisiraheli ngo abe umwenegihugu. Ariko uyu munsi abantu twihakanya abo turi bo, abantu twihakanya ko turi abakirisito, dushatse kwivanga n'abandi bantu batari abo mu bwoko bw'iwacu bw'abakirisito, abantu batari abaheburayo. Twivanze nabo, twanga gukora ibyo gukiranuka, tugendera ku migenzo yabo. Uyu munsi wa none ndakubwira wowe wahoze uri umuvugabutumwa, we wahoze uri umuhanuzi, cyangwa se n'ubu ngubu uribo, ari inshingano wataye. Hari umwanya wavuyemo, hari igihe wavuyemo wivanga n'abandi bantu utari ukwiye kwivangamo. Abo bantu rero baraguhumanyije kubera ko wagize inshuti mbi, ariko nta yindi nshuti twagombye kugira. Inshuti nziza ni Yesu. Ijambo riramu umunyarwanda yaravuga ngo mbwira aho mugendana nabo, hanyuma nanjye nkubwire uwo uriwe. Rero
iri jambo riratwinjiza neza ko tugomba kugaruka mu nzira tugakora nk'ibyo Moridekayi. Hanyuma uyu Moridekayi ngo abantu bigeze gukora igico bagambanira umwami, hanyuma Moridekayi ngo arabimenya, amaze kubimenya atanga amakuru ibwami, ndetse umwami ngo abigenzuye neza ngo asanga ibyo Moridekayi yavuze ni ukuri. Bivuze ngo akazi ke yagakoze nk'uko byari bikwiriye, ariko uyu munsi ntabwo uri gukora akazi kawe nk'uko bikwiriye. Niba uri umuhanuzi ntabwo uri gukora akazi kawe nk'umuhanuzi, ahubwo warenze urubibi. Uyu munsi wa none urahanura, abantu bahanurira ukavuga ngo kugira ngo mbahanurire ngo mubanze mumpe ibi ngibi. Niba uri umunyamasengesho uyu munsi wa none ntabwo ukiri mu mwanya wawe neza, kuko urasengera umuntu ubanze kumwaka amafaranga, urasengera umuntu numara kumusengera ubwire ngo rero kugira ngo nuramuka ukize ngo ituro rizaza iwanjye. Ese ni amaturo azi iwawe? Ese ni wowe ugomba gushimirwa cyangwa wagomba gushimirwa Imana? Rero ijwi rirambwira ngo nimbabwire ngo nimurekere aho ngaho, mugarukire aho ngaho. Hanyuma ngo nk'uko Moridekayi yakiranutse agakiranukira ku irembo, ngo namwe nimurekere aho ngaho mukiranukire mu mwanya murimo, mukiranukire mu byo murimo. Ngo mbese niba munaniwe n'ibi ngibi mu kanya gato, Imana ibahaye ibindi byo mwabishobora? Nicyo kibazo nenda kubaza. Imana iguhaye ibindi byo wabishobora? Niba uyu munsi ugize amahirwe ukaba ubasha gusengera umurwayi agakira, ugatangira kuvuga ngo nibazane amaturo iwawe, nibazane amashimwe iwawe, ni wowe amashimwe ahabwa? Ni wowe ukwiye gushimirwa cyangwa n'Imana ikwiye gushimirwa? Rero muve mugarukire aho ngaho, mugaruke mu murongo nk'uwo Moridekayi yari arimo. Hari umwami wabahamagaye, hari umwami wabatoye, hari umwami wabasize amavuta. Ntabwo ariyo nzira yabayoboyemo, ahubwo nimukurikire inzira yabayoboyemo, mukora ibyo gukiranuka. Ariko kubera yuko wanze guhanwa, kubera yuko wanze kumva, ugiye kuba kabarore ku musozi, ugiye kuba Imana igiye ugushyira ku karubanda, igiye kwigaragaza yuko ari Imana, kandi abantu bose bazakubona kandi bazakota. Ibintu byateye ubu ngubu, hari abantu bateye basengera abantu babarambitseho inkoni, basengera abantu babarambitseho ibitambaro, basengera abantu tunze ibiganza gutya, basengera abantu babasize amavuta. Ibyo bintu ndagira ngo mbabwire mwebwe muduteze amatwi, ibintu mubigiremo ubushishozi, mutekereze neza, musubize amaso inyuma mu byanditswe, murebe niba Yesu hari umuntu yakijije cyangwa yagiye gusengera akamusiga amavuta. Aya mavuta asigwa abantu batoranijwe kandi bimikiwe, bahawe izindi nshingano. Rero nta mpamvu yo kugira ngo aya mavuta baze bayagusige uko biboneye kose. Aya mavuta arimo izindi mbaraga bacishirijemo, ibitambaro bakurambikaho harimo izindi mbaraga bacishirijemo, izi nkoni bakurambikaho zirimo izindi mbaraga bacishirijemo. Ikindi Imana yamishuriye, imishurira insengero zimanitsemo amadarapo. Icyo kintu mugitekerezeho neza. Izi nsengero ntabwo zivuye ku Mana, izi nsengero zivuye ikuzimu. Ni abadayimoni biyoberanyije binyura mu bantu bashinga insengero zabo. Ikindi kintu mugomba gucunga nanone, mucunge, hari insengero zimwe na zimwe ngo zirimo amabuye ndetse yanditseho n'amazina. Ayo mabuye, amabuye 12 yatowe Imana yahaye Abayisiraheli bagiye kwambuka Yorodani, ko 12 ko bayajyanye mu gihugu cy'iwabo, kuyagoza ibyo agomba gukora. Ayo ngayo ngo Uziya yakuye he? Wowe Uziya yakuye he? Uziya yazanye gukora iki? Uziya mabuye avuga iki aho ngaho muri urwo rusengero? Ibyo bintu mubicunga neza, kandi numara kubibona mubone ko ari ibimenyetso Satani yashyize aho hantu. Hari n'abandi bantu bafite insengero bamanitsemo amafoto yabo. Ibyo nabyo ni umuzimu, ni umudayimoni baterekerera aho ngaho. Imana yo mu ijuru yambwiye ngo mbahaye makuru, kandi mubigenzure wowe nusanga ubana nabyo. Ibyo bintu uyu munsi wa none urekere, ugarukire aho ngaho, aho ugarukira Imana yo kwizerwa.
ugarukire Imana yo kwizerwa, nayo yiteguye kukugarukira. Wigomeza kugendera muri icyo kigare, wigomeza kugendera muri ubwo bupfumu, wigomeza kugendera muri ayo madayimoni, wigomeza kugendera muri ibyo bintu bitavuga Imana. Imana yo mu ijuru nibaha umugisha, kandi Imana yo mu ijuru nibishimire, nigomeze kubana namwe. Iminota nari mfite ndumva irangiye. Reka tugushimire. Imana y'amahoro nawe iguhe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Nimba nta kintu kikwisobye waba wibagiwe ngo tugumwanye kitambutse, uratanga nimero za telefone dusengera Imana. Icyo ntacyo nibagiwe, ariko ntabwo nagenda ntabwiye abantu ngo mwihane mugarukire Imana, nayo irabagarukira. Nicyo nashaka kubabwira cyanyuma, mugarukire Imana nayo irabagarukira. Mwihane ibyaha byanyu, mureke inzira zanyu mwibwira ko zitunganye, ahubwo mureke Imana aba ariyo ibayobora inzira zitunganye. Amen. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Ariko warusabye ngo ntange nomero ya telefoni. Nomero ya telefoni ni 78 8 24 7909, cyangwa se 78 78 76 238. Izo nizo nomero wadushakiraho ukatubona. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Uri Imana nziza, kandi uri umurengezi wacu, uri umutabazi wacu, uri Imana twamenye, kandi uri Imana ikorera mu bantu, uri Imana ivuga bikaba, wategeka bigakomera. Uyu mwanya rero turakwinginze ngo wongere ugire ibyo urema mu bantu bawe, wongere ugire ibyo urema mu nzu yawe, kandi abantu bawe bateramenye inzira zawe z'ukuri, nubahishurire iby'inzira zawe, kandi abo garuka nubagarure, kandi ubahe umutima wo kugarukira, bawugarukiye nabo bababarire. Hanyuma ndakwinginze ngo wongere usuke imbaraga zawe z'umwuka wera zibe ku bantu bawe, aho umwuka wawe adagifite, umwuka wera nabagarukeho, abahabye nubahabure, abaguye nubabyutse, kugira ngo izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro. Hanyuma uyu mwanya twemere twongere dusengera abarwayi aho bari hose, mu bitanda kwa muganga, mu ngo zabo, abo bose nubakize, kandi buri wese mu mwanya arimo no mu kigero arimo umukize, kugira ngo izina ryawe rikomeze guhabwa icyubahiro. Natwe twese tugire neza, wumvise ijambo wese numugirire neza, kandi rigire aho rimukura naho rimugeza. Twebwe ibiduhiga nubihige, twebwe twese ibiturwanya nubirwanye, nibidutera nubitere. Twe tubisabye twizeye ko bikoze mu izina rya Yesu. Amen. Imana igumugisha, tuzasubira ubutaha. Nawe ubutaha.